Hello guys, mwaramutse neza. Umunsi ni mu gitondo rero, nifuje gukora vlog yo kubereka ukuntu umunsi wanjye ujya ugenda nyine. One of my days nyine, umunsi wanjye usanzwe wo mu byizi, nkabyuka nyine nkajya mu kazi, ibintu byose nkora ndashaka kuba nyine kubereka ukuntu umunsi wanjye ugenda. Akenshi iminsi yanjye yose irasa nayo iba yihariye ibirimo. Uyu munsi rero ni kuwa gatanu, ni mu gitondo ndabyutse, ubu ni saa 12, ngiye kwitegura negure n'umwana ajye ku ishuri, nanjye njye mu kazi. Yego, umunsi nyine wambuze ikindi mbabwira, ariko nishimiye kuba turi kumwe nyine muri iyi video, kugira nyine mbereke how my days most of my days ziba zimeze. Nabonye video y'ubushize nashyizeho ya vlog, mwarayikunze, njye kujya nshaka utu vlog mbereka. Urabibona ko hakiri mu gitondo pe, ibihu biracyari hasi, harakonje bya hatari. Aya niyo masaha mbyukira, hari igihe mbyuka mbere yaho. Ubu rero tugeze ku ishuri rya Giana ryitwa Adonai Christian Academy muri creche, biga igifaransa. Naje kugira amenye, namuzanye kugira amenye igifaransa ajya akivuga. Imvura yatangiye kugwa, ariko yatangiye kugwa. Giana, bye. Wageze ku ishuri? Kawa ko pole seli. Pole, kuko bazi ko ari gukina. Nese ubu kuzinutse ukina muri iki gitondo, Giana? Uragiye se? Aha rero nari ngiye ku kazi, nkomeje nyine nsize Giana ku ishuri, nkomeje ku kazi. Ariko reka mbabwire impamvu nahisemo Adonai Christian Academy. Muri kumva, Giana yahoraga nyine ari mu rugo wenyine, ari kumwe n'umukozi nyine. Ukabona na development iri kuza nyine, ni bimwe by'abana ariko bitarenze. Ariko umwana kuva namujyana ku ishuri, my friend, umva asigaye avuga, asigaye ari sociable, nta bintu byo kwiza mbese ni sawa. Aha rero nari ngeze ku kazi, nabibona nyine nari gufungura mashine kugira ngo nangire akazi. Ariko nari mfite umunwa we, nari nzindukanye umunwa, mfite study. Man, iki gitondo sinzi uko byari bigenze, ubundi ubusanzwe mba njunjamye. Hari avuga njunjamye, mba njunjamye nacecetse mu gitondo, sinkunda kuvuga. Ariko uyu munsi sinzi rwose morale, nimba ari uko yari ku wa gatanu. Kwa gatanu cyakora mba meze neza pe, mba mfite story, ibyishimo biba bimereye nabi. Ariko nkorera ahantu heza mwa bantu, nkorera ahantu nicara ndeba view ya Kigali yose, mbese nta bintu byo kuba board, nta bintu byo kuba board, nta bintu byo kuzana ibintu byo gusinzira mu kazi, ntaki. Ahantu mba ndi kureba Kigali neza bituma rwose akazi nka chapa fresh fresh. Yego, dukomeje kuganira rero. Ibyo kuganira byo ari byinshi, sinabivamo wewe, aba ari byinshi cyane, aba ari iby'akazi, ibintu by'ubuzima, ukuntu weekend igiye kugenda, cyangwa ibindi by'akazi nyine tuba turi kuvuga biraho, mbese ibintu nk'ibyo byose. Nuko mubibona aho ngaho nyine nari nkatangiye video rero yanjye, naberetse nyine nyigatangira kukubereka ibintu byose. Ni ibintu nyine ni gukorera muri mashine, nagara akazi gasaba imbaraga, ngo wenda ngo ndabereka ngo nateruye ibi, ngo nagiye aha, nagenze aha, nakoze ibiki n'ibyoya. Ni mashini, ntago nafata video ndende ngo ndi kwerekana ibintu by'imashini, ibintu nk'ibyo.
ariko uno munsi wo kwa gatanu cyakora hari imbeho ikomeye hari imbeho nyinshi umva ngiye sinjye nitangumba ni muri office nkubitamo jumper yanjye nyigira ku kazi aho kugira ngo bajyaga bavuga ngo kugira ngo uce style umusonga niwe wakwishyura aho kwica style wakwicwa n'umusonga reka ngiye nkubitamo jumper nkigendera singiye kuzicwa n'imbeho ngo ni imyambarire ariko usibye ko nayo atari mbida yego hanga ni kubereka rero ndi gufunga amasaha yo gutaha yarageze kwa gatanu rero nayo ngiye kuvuga ati reka njye gutangira weekend neza mpita mvuga ngo reka njye muri salo imisatsi yari imaze afite imisatsi imazeho icyumweru noneho nabonaga itangiye mba imisatsi bamo purudi nayo iriyenza nabonaga itangiye gucika ukuntu ndavuga reka njye kuyisukisha no muri ibi bihe by'imvura n'imbeho gutunga umusatsi ntabwo biba byoroshye bisaba rero ko umuntu agusukisha wenda imvura yanamunyagira ntibisabe ko ujya muri sesheni y'ikigo nabonye imisatsi sinzi njyewe binshanze ndabyogosha ubu rero narihanganye ndavuga reka nongere nereke wenda banza bizagenda neza this time reka dutegereze tuzareba ahangaha nayo ndi gufunga rwose ndi gufunga imashini nitegura kugenda ngo njye muri salo nitunganye nitegure weekend neza n'abandi bana bose uko bimeze kandi ikindi cya mbere ukunywa amazi ni ubuzima abantu mutanywa amazi ibizababaho ntimuzambaze ntimuzavuge ngo sinababwiye mujye mwicara munywa amazi noneho kwicara ureba mu imashini utanywa amazi byo biragatsindwa abantu mutanywa amazi mugomba kwikosora mugatangira mukanywa amazi ku murongo aha rero nari mfashe akamoto nerekeje muri salo ngo bantunganye hano nari mageze baba bamaze no kunyogereza mu mutwe batangiye kuntunganya murabibona bakizeho icyitwa igituta arya babyita cornrows nzajya tubabwira ni mu zindi ndimi da murabibona ariko nabo abantu benshi barimo bambwira bavuga nyine ngo ni byiza ngo bari kubwira uno muntu wasutse ngo nawe ngo ngo azabasuke n'iki n'iki bo namwe nimubona ari byiza nyine uzambwire mbarangiraho nisukishirije wenda nanjye ba ma business nkajya mbakorera marketing yo guys twageze mu rugo umwana yaryamye twageze hano nyine yasinziriye namuryamishije ya urabona ukuntu bansutse ubona bansutse neza rwose namwe niko mubibona gahita nawe nibwaje kanze mubereke kutaza wamenya ko nashyizeho video ngo ni kariwe nawe uje muri vlog yanjye ibi ni ibiki uzanye nawe uje muri vlog yanjye nawe uje muri mbona nibagiwe umva tugeze hano ruguru ahita asinzira neza ndamukangura yanga gukanguka ndabona umfashe neza urabona nasa neza urabona azanye baga ngo nizo njye kureba twari tugeze ngera no mu gikoni reka nawe ndakavuga se tanga amanota kuri ibi bisuko byanjye nabikubereta nabikwita mbibona neza nzagenda mbibona ntabwo bimbere nyine ndi kubona bikubere ariko sindi kubibona neza okunungura nyinjira n'amavidewo mugire ijoro ryiza mwakoze kwirwana nanjye uno munsi ndabakunda cyane yego nakoze vloge
sure. Nyine ndabakunda cyane.